Ko bikaze? Yewe, uzi ko Ndi gushaka job, ndabona imibereho y'icyaro yanze, ariko buri ikigaragara cyo ndamutse nkabonye, Imana yawe insubirize gahunda pe. Okay, njye gushaka akazi, ndabona ubuzima bw'icyaro bwanze. Ikigaragara cyo ndamutse mbonye akazi, Imana hari icyo yaba inkoreye tu. Kankomeze ngende. Ariko se Imana, reka nkubaze, inyuma yanjye urimo urangenda inyuma ushaka iki? Ngiye gusaba akazi. Nanjye se ko ngiye gusaba akazi, haranindi uri bukaguhe? Ubundi urashaka gusaba akahe kazi? Ubundi se urashaka akahe? Ziba, mbwira, uri gushaka gusaba Mva inyuma we, ntukangera inyuma nk'umwaku. Njye ngiye gushaka akazi, nawe reba iyo. Umwaku ni wowe. Ariko se Imana, wamvuye inyuma, wambabariye ukamva inyuma kuko ngiye kwishakira akazi. Nanjye ngiye kugashaka, ariko se njye udakeneye kurya kandi. Amagambo asize umunyu wambwiraga yagiye he? Nicyo utabona ngo mbikwereke. Amashyamba narangurishije, imirima naragurishije, niki nakoze ngo nkushimishe? Naramukiye, urugo rurananiye pe, rurananiye. Mana yanjye, Mana yanjye. Ngaha amagambo asize umunyu wambwiraga yagiye he? Ngo nicyo utabona ngo mbikwereke? Mana, amezi yose umaze mu rugo waragiye, nkaba asigaye hano njyenyine. Mana, mada urananiye Mana, ariko ntacyo. Dore amashyamba naragurishije, imirima naragurishije, ngo ntacyo ntakoze ngo nkushimishe. Ya magambo asize umunyu wambwiraga yagiye, amashyamba naragurishije. Umbaze, iyi ndirimbo uri kuyiririmbira ndi hano? Nose ngewe nyine, ngewe urabona nambaye imyenda y'umweru. Umva se Imana, urasubiramo? Ntabwo usubiramo. Urasubiramo? Ntabwo se, ntabwo usubiramo w'intoki. Okay. Umva, nambaye imyenda y'umweru, sibyo? Ndimo kwitegura kujya mu ijuru. Ese wowe ko wambaye imyenda y'umukara, ubwo urumva uko ukora ishobora kujya mu ijuru? Ahubwo uzajya ikuzimu uko wambaye imyenda Ngo iki? y'umweru. Ikizimu tubuka nyabingi, ikizimu. Ni ukuri. Reka reka. Amaye. Nkubwije ukuri. Ntabwo ikuzimu mashaka, reka reka. None ko wambaye imyenda y'umukara kandi tuzi ko ikuzimu habaho imikara? Ibintu bikorerwayo urabizi? Ntabyo nzi, ariko nzi ko ari imikara gusa. Ngana nawe tumbagira ujye mu ijuru nyine utavunitse zite. Humura, nawe uzamanuka hano. Uzamanukamo aha ngaha. Nawe ugiye kunsonga. Ngakomeza uririmbe izo ndirimbo ye. Kumana. Tuzataha, tuzataha, igihe nikigera tuzataha. Bazikiza ibintu mba nibaza, abantu mugenda inyuma y'umuntu mutazi aho agiye. Ubu ngubu wari uzi ngere siba gikoroshwaho, naho niba ari igikoresho, nawe uri igikoresho tu nawe. Ariko Imana ikamubwira. Kandi sha. Ngo ndi pu. Umwaku wawe ubyukanye, reka nkubwire, umwaku wawe ubyukanye. Ariko se mubyukana mu biki? Tu nawe ariko. We. Ni wana e. Urimo urakanga ndi hano. Ntunsakurize. Urimo urakanga ndi hano mwana. Weho uruzura, ariko nimba nuzura ukabona ndi igice, ubwo niwe wuzuye tu we. Naguha. Irekure nkwereke. Nase wayirekure. Ariko se Reba kano gapfusa yoni ijana ry'inkoko. Kareba, ariko ntawe wese wajya ni ka kanyoni kabe bita akanyiranyamana. Reba ikumba we. Reba ubuzara we, iyo ni inzara. Nimba udafite inzara. Umva, nimba ari umwaku wawe ubyukanye, mva inyuma, mva inyuma sha, garuka hano inyuma yanjye vuba vuba. Njye mpagarika kwe n'ikizi. Umva, jyana inyuma tugende tureke amahirwe yadusekera. Ariko Imana ntaguko. Waje gusaba akazi, nawe ndagusaba, kandi wese agatwavuye, tugende. Agatwe ni wowe. We pa, ariko se ushobora gutongana mwana? Aha si iwanyu, urabizi. Ushobora kugenda ukakazu ukakabura nka Wowe urashaka kunkanga mu biki? Njye nakubwiye ngo uri imbere aba ari imbere. Ubu ni inyuma Reka akaba ari banze inyuma. Twumvikane, ujye gusaba akazi k'ikibundi bwite. Njyewe se njya kuba amakosa niyo kabara ko gusetsa imbwa nagakora. Ngiwe nako kurinda inzu. Ubu se ninde waguha kurinda inzu? Ntiwayinogoramo amadirishya, inzara yarakuzonze, uba wambaye ibikweto bidafututse. Ariko wanabyambarira amabaga. Nose ubundi w'imyenda ibiki? Niba akubwira ngo agaragaza imyenda y'akazi, uragaragaza Ubundi iyi. umukozi nyawe. Yes. Urimutse se? Hano ni iwawe? Agaragaza ubunebwe. Wowe Hano wasanuje warabuze. iwanyu, wowe wasanuje iwanyu. Mwese we ni iwanyu. Mwandizera akazi. Njyewe ndizeye ko ari mu kazi, njyewe. Umuntu uje gusaba akazi aza yambaye karuvati, ubwo ni ukuvuga ngo urakize. Wese. Komana ubu abantu, njye nifitiye ibibazo, njye naba umugore wanjye yaransiye, nifitiye ikibazo. Komana, ubundi turiya twana tuje kutunera aya masaha koko, eh? Ziturutse zituruka he? Zirambwa koko, iri zuba riraziviriye none zije nazo kunesha umutwe. Si ubundi biriya si bya birara bajya bambwira muri karitsiye bitobora amazu, ibindi bitubura? Ariko sha, reka nze ndaje njye numve ibyifuzo byabo, wenda wasanga buriya baranakijijwe. Tujye twubaha umuntu uwo ari we wese rega, buriya wenda wasanga nabo barabiretse iyo myuga bari bafite. Ariko reka nze ndaje njye kubabaza numve. Wewe boss. Mwiriwe neza. Ate mwibirata. We aha nibiki? Muragenzwa n'iki? Njye ninje kugusaba akazi. Kusaba akazi? Cyane rwose. Ariko Uretse njye mbibare. Wambwa, urasaba akazi ari njye nawe, ninde wari uri inyuma y'undi? Nimba ndi muri mbwa, akazi nanjye ubimenye. Wari undi inyuma. Warambwiye wowe. Umva, nyihera akazi. Akazi? Yes. Muzanumberekaho gatoya, sibyo? Njyewe Oya, nta byanjye, njye. Niwe wanzanye inyuma, niwe wari undi inyuma, niwe wabivuze. Kano hejuru. Mwanure hejuru. Nyine akazi nyine mwakabonye ubu ngubu mwarangiye. Aka niko kazi. Eh, wakabonye. Manure Wakabonye. hejuru. Kanura. Kanura. Kanura ari kanura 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 wowe. Ngo mukano mujye murebe hejuru, akazi mwakabonye. Mugiye kuba iminambe. Wowe afande watangisura mu Kanura rata cyane gukanura. Boss. Ariko se mushote. Iyi mbwa ishinzwe kora ko nkanura. Aha nubwo ngiye kubabaza. Arasinziriye boss. Ngiye kubabaza. Eh, nkatubaza. Ubu ngubu wazanye amarinete, uzana na karuvati, uzana n'ikote, wagira ngo waruje gukura hano umugeni. Eh, wari uje gusezerana barakubaza. Ahangaha hari umukobwa muteretana? Nawe. Okay. Navuge. Wowe akazi ndumva wowe rwose Yakabuze. aha wowe icyo kibaga. Yes. Sibyo? Eh. Wagira ngo Ariko arimutse. uyu nguyu akeneye no gufashwa, kuko reba ingofero yambaye, sinzi urabona ko ukeneye ubufasha, akazi ugiye kukabona. Nese njye reba hano, reba njye, urabona ntabwo Ahangaha, nkeneye. ahangaha. Icara, ninde wamubwiye ngo ahaguruke? Niyicare, icara, icara. Okay, reka nze nkwereke. Eh. Akazi rero ngiye kukabaha Eh. kugira ngo mutazagirana n'amashyari. Yes. Njye akazi ndagafite. Eh. Nabatrayiningaga kugira ngo ndebe ese akazi mwagashobora, ariko kuba mutandwanyije, umwe ngiye kumugira umusekirite, Yes. undi nawe ajya Cya ajya anunganyiriza ibintu byo mu kikoni, ukuntu nyine anekera agafiriti y'umuceri, undi hariya mwari kunyanduriza isima Njyewe akazi ko kurinda n'amakaro. Najya mbahigika. None se warinze? Ushaka akazi ko kurinda, warinze? Kubita imbwa, imbwa yayikubise ikajya kwa nyina. Urumva? Ndashaka Noneho. uretse boss, njye ndashaka kwibariza uyu muntu yarandiye inyuma, ni gute yaba abonye akazi keza k'uburinzi kundusha? Nyura amakahe? He, naguhaye ko mu kikoni mu isafuriya. Ah, ko kujya nko ajya amenyera isahani. Nta kibazo. Yonyine ariko iriho ubusa. Yumva nawe. Tangiye kwemera hano aha. Ajya mu isahani iriho ubusa. Reka Ntawe. Reka nze mbereke. Nta kibazo. Reka nze ho gatoya, sibyo? Nabikubwiye ariko mwana. Nawe nabikubwiye. Umbwira ibiki se? Dukubiswe. Ukubitwa nande? Sawa, toka wowe. Amagambo yanditsemo. Tugende ujye kuduha akazi. Akazi. Eh. Akazi. Eh, akazi. Ariko ugabanye kwimena rwawe. None se ubundi wikanze ari iwanyu ziba? Abantu badataha iwabo nibo bakabya. Ejo n'ejo wabona usubiye icyaro. Hey, hey, none se kubita imbwa, oya buretse. Wabibonye man? So nkubise twazanye. Nyine wabibonye. Nza buretse. Ubundi baravuga ngo inshuti ya mugendana Eh. ugomba kumenya ni inshuti yihe. Ejo ninkumenyera isahani iriho ubusa n'ifoke iriho ubusa, utazagira ngo ndakwanga. Uyu ni so. Ni unkubitiye. Amafaranga y'iwanyu. Amagambo. Make. Reka nkuzanire intebe afana. Amagambo. Make. Aha. Ibyana byatuye. Ubundi uyu mufanda azaduha akazira. Ariko ni Okay. Reka mpamagare noneho kuyo mubyemere. Hari kiravi. Umva rero, noneho kuyo mubyemere, Yes. reka nihamagarire abakurambere banjye. Nta kibazo. Uzi ko bikaze. Karavi kataza. Mfite sitanisha, mfite sitanisha, mfite sitanisha. Si bansuzuguye, ariko reka nze. Erega hari igihe mani uba ufite imandwa, urumva, zitakwemera Okay, neza, urumva? Noneho reka nkwereke, sibyo? Yes. Ugiye kurinda. Yes. Nubwo hari indi nka, Yes. ariko ugiye kurinda. Njye ndinda? Yongeye wanyemera ko mu Oya, gikoni. nyine habaho kurinda. Ushaka Ariko itizi. nubwo uvuga ngo wowe urinda, Yes. ariko n'ubundi ufite inda. Njyewe ndinda. Inda nini nyine. Ntabwo zikaba ibyo. Mbese njyewe Inda nini. We nyine, we tubwire, njyewe akazi wanyemeye ni akahe? Uyu nguyu ako bamwemereye ni akahe, usibye ko uyu nguyu ari umunebwe? Wowe reka nkubaze, sibyo? Inkoko yanjye, haguruka nako, haguruka. Mujyane. We nta kintu Ariko se uzakora, reka. nikira. Oya, nta kibazo, wowe nkubite. Uretse genda gake. Bakwiba. Uretse inkoko zanjye, uzaza ubu tugiye mu butabire. Ubu butabire. Narize cyane za doctorat, za masters, za six. Noneho reka Ariko nkubwire. ejo bundi navuye mu wa mbere, nyita nikoza mu kindi ni Please wait. Inkoko zanjye ugiye kuzaza uhora umenya, urumva, aho ibyo zataye. Kabyumvirize. Yes. Urumviriza ibikeka numva. Ugiye kuza umenya inkoko zanjye ibyo zataye, se zatoraguye ubukoko bungahe, se zaniye bungahe, se zasigaranye bungahe, kugira ngo inkoko zanjye zitazicwa n'inzara, nzamenye igipimo. Ndimo ndakumva, fande. Ubukoko bwa zatoye. Njyewe Nagende. mureke njye mbabwire ikintu kimagurukije. Nagira ngo numve atazaza mu gikoni ngo washyizemo umunyu muke, ngo washyize bagwaye akuburizo. Ariko fande. Umugore yaransize, sibyo? Amagambo namubwiraga, asize umunyu, sinzi aho yagiye. Yagiye iwabo, njye yaransize, ariko Yagusigiye umunyu wembwiye. Mwicare, mwicare, mwicare. Emakazora wambwiye k'inkoko. K'inkoko. Oya, naze twicare, naze twicare. Niriya mwamina yaje. Aha. Ni rwakanije iyo bambye. Genda, genda, genda. Aha, gikurikira aha. Okay, wowe nawe. Ariko bose Wowe nawe. dutangiye akazi kusanga indebera isaha. Sa. Dore Dore n'indi nkoko, dore n'indi nkoko, dore n'indi nkoko, dore n'indi nkoko. Okay, nareba, reka nze nkareke, sibyo? Haguruka nawe nguhe akazi. Nangira akazi se? Eh, kazi. Ah, my God, data koko sibyo? Ibi bintu byose Ariko bitunganye. mana, ntabwo njye nari nzi neza ko nava mu cyaro nkabona akazi nk'aka gahenze. Ariko se gahenze iki, sibyo? Gahenze ibiki? Akira. Reka nkubwire rwose, ibintu byo koza ibyombo n'ubundi ni ibyanjye, njye nzabigupyaturira neza. Umva, njye nzabigukorera wishime. Akazi, akaburi k'amata, ejo bundi uraza ubonemo ifumbire, ubone ko akazi njye ngashoboye. Ifumbire? Yes, ujye ushyiramo amata usange yabaye umukara. Njye kubaka akazi nkanoza neza. Wenda kwirukanye. Oya. Wenda kwirukanye. Ubu uyu munwa n'ucitse ukaba ugize menshi, kandi wa munwa we ugira menshi. Kwirukanye. Oya. We Ravi. Ndahari. Urahari? Eh. Cyangwa wari udahari? Ari mari rwose. Ve nawe ujye kurinda, kundinda hariya mana, sibyo? Eh. Ibintu babyakaza wowe. Uko wambwiye akazi kose. Ese uturinde, urumva, usibe kurinda gusa. Sawa sawa, wagiye. Mbwira akazi ukuntu kameze. Hano nta muntu wemerewe kuzamuka uyu muhanda, birabujijwe kuza muri uru rugo. Urabyumva neza? Ndimo ndabyumva rwose. Nta muntu wemerewe kuza muri uru rugo atabiherewe uburenganzira. Ukarinde neza, ahasigaye uhembwe ikintu bita amafaranga Ujya y'Amanyarwanda. uzajya yinjira rero wese isi 300 n'inkoni 400, ngo ni 700. Uzibeshya hagira uwo ukomeretsa, sibyo? Ahangaha uru rugo ruragendwa, usibye ko rutavogerwa, sibyo? Yes, uru rugo rusaba umunyu, uru ntabwo rusaba umunyu. Ndarindira. Ujye kurinda hariya, sibyo? Genda, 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 genda. Uyu muntu azarindara, uyu muntu utangiye kugwa gutyo bazarinda. Urimo umupfu sha, urimo umupfu, akagabo, urimo umupfu. Nzi ko ibyarinze aba ari ibikoko. Ni ibiryo se? Tu, uyu nta mugabo umurimo. Baye bajye kukugaburira ubone kurinda. Bayo. Bayo ibyo urindamo ntabyo nzi. Iki kintu kuko njye ntabwo njye nakora. Ubundi iki kintu njye n'ubundi, ariko nanjye nabibonaga ko kitazabishobora. Reka nze ndebe. Kandi ndebe ko ari kizima. We Rafi, ngo bave bajye kukugaburira, wirebe ko washobora ako kazi, ariko ntabwo njye nzigera nshyigikira inyana. Reka reka, ibintu bidakora wapi. Rega icya mbere ni ukurya, boss. Aya, agenda bayo bajye kuguha ibiryo. Ah, boss, nawe urira nk'umwana koko. Nawe umaze imyaka ingahe uri kurya? Ubwo umaze iki? Ngo? Koco. Oya, urarya, njye sinjye. Baze umva ijwi mfite. We, wowe uzi ko wagwa. Bwose bw'abuyara bugiye. Akashi, njye ndarimba. Ariko mubanze muze n'isahani noneho nkwereke. Reka baguhe ibiryo, ariko nawe wagira ngo urwara amagini. Aha. Kandi wari wapfuye. Ntabwo ari ugupfa reka. Inzara ni mbi. Inzara Reka baguhe ibiryo. irakubita Sawa. undi munsi. We Kennedy! Yo! Umva ye! Umva Kennedy! Ego, Zana yarava ibyo kurya si wahishije? ego. Sawa, banguka banguka, turebe ko yakora akazi ke nawe. Sawa, reka nze. Sawa, banguka. Va va. Ngiye kurya bino biryo. Ewe, he, ngiye kuburyo, umva. Umwana w'iseravi w'inyamirambo. Ngiye kubirya n'undi munsi ndabanyirukane kuba nariye. Nzira ibiryo ndakora hita. Yes. Okay, Ravi. Yo, akira myaka noneho rero urye ubone kujya mu kazi neza. Erega rwose, umva. Yes. Kora aha, mwana. Banda kwemera, man, ntabwo wakicwa n'inzara naraje ku kazi ka karya rugo, man. Umva, ugomba kurya, urumva? Kubirya. Ibintu wowe uzanagura akantu, man, uguwe no kuzagura akantu wowe. Nzakakura kabisa nimara guhembwa. Urumva ukuntu isahani iremereye, cya kawunga gipima ibiri ry'amabere nyoko. Ariko n'aya madoga aba aremereye. Iki? Aya kamanze mbisengere, kamanze mbisengere. Senga, kambisengere, senga, kambisengere, senga. kambisengere. Igira hino, igira hino kugira ngo tubisengere neza. Nta kibazo. Oya, wavangiwe, wavangiwe rwose. Oya, wavangiwe, bireke. Toka satani, toka satani, toka satani, toka satani. Ko bwatsi ntabwo nahaga. Mwarekera aho ngaho. Buriya iyo umuntu agiye gusenga amashengesho, ntabwo Imana yibwira byinshi. Ntundekeje wowe. Irya, man, irya ureke gutinza. Merci. Ne, uryoherwe, man, uryoherwe. Bavuga icyongereza ngo merci tugaburira mi. Yes. Okay, ngaho rya nyine uraza kunshimira myaka yo Ndagushimira relation. Okay, nta kibazo, nakora relation. Noneho bitewe n'inzara mfite. Yes. Ariko tera agatebe tabe tuganire. Nta kibazo. We, Turabe tuganire. ibintu ufata myaka ukumva uranezewe, ibyo byatari. Nkaho utangira. Igiko se kirogeje, man? Kirogeje, ntaribi n'umunyu uriho tu. No, wow. Nzi ko mbona ubyibazaho, man. Ko mbona ubyibaza. Nase, man, ureke rero. Umva mubyeyi, reka twumvikane. Umva twumvikane. Inda muzima amayira, uko byaba bimeze kose, uko byaba bisa kose, ugire duke dusangire na mugenzi wawe, ahubwo kugira ngo ubuntu mvuga si bwa bundi butiza urugi, ahubwo ni ubuntu bujyana umuntu mu bwami bw'Imana.